haleluya, bazayikinira hanze. Zabagira ngo sinigeze mbamenya, biragoye kumara imyaka gusenga ariko Yesu atatuzi. Abantu bumvishe bibaruje batere haleluya. Umuntu wumva yibaruje atere haleluya. Hari ijambo rivuga ngo Mariya na Yosefu ngo bagiye kwibaruza mu mudugudu w'i Betelehemu kuko bari abo mu nzu ya Dawidi. Biragoye kumara imyaka ariko utaribaruza. Hari igihe usenga ariko utaribaruza, ukibarirwa mu kabari, ukibarirwa mu barozi, ukibarwa mu mwibone. Imana uyu munsi wibaruza. Vuga ngo amen. Haleluya. Kadusome Matayo 6:33. Haleluya. Haravanga ahubwo mumanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, n'ibindi byose muzabyongererwa. Zamura haleluya mwese. Ahubwo mumanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose ni inyongezo. Abumva Yesu afite inyongezo mu muhereza icubahiro. Yesu afite inyongezo. Abantu bamaze kanyarira, abantu bari sabatari, abantu bari gusenga iminsi 7, ariko kongezwa ni ukugura. Vuga ngo amen. Waguze iki ngo Yesu akongeze? Muvuge ngo amen. Waguze iki? Garagaza icyo waguze. Yesu afite ibyo gukongeza. Waguze kutabesha, nabyo barabigura. Uzi kuba utabesha ufite umunwa, uzi kuba utaroga kandi uzi aho baroga, uzi kuba utasambana kandi amaronja ahari, uzi kuba utiba kandi ufite abo wakwiba. Abaguze batere haleluya. Iyo umaze kugura agakiza, inyongeza iraza. Iyo umaze kugura kubabarira, Yesu nawe arakuruhura. Iyo umaze kugura kureka amoko, na Yesu araza akagukiza igikomere. Wazamura haleluya n'ibindi. Abarokore batakaje ubwami, ariko iyo twinjiye mu masengesho, iyo twihanye, ubwami buraza. Kandi iyo buje ubona umugabo. Iyo ubwami bwaje, amafaranga araza. Iyo ubwami bwaje, bukubwira imigambi y'abakwanga. Zamura haleluya. Abantu bari hano duhereza Imana haleluya. Shaka mu bwami buzi, senga ku rwego ubwami buza. Umunyamagambo akaziba, senga ku bwami ubwami buza. Uwakuroza akabona ukora mariage, senga ku rwego ubwami buza. Uwakwanza akakugarukira, senga ku rwego. Mwamerera haleluya n'imubyumvisha. Abarokore ntabwo dusenga gusa, turanasenga ubwami bukaza. Tuvuge ngo amen. Iyo bwaje buduha amazu, iyo bwaje buduhisha, iyo bwaje burakora, iyo bwaje buhindura amateka. Haleluya. Kama byiza ukuri, ntabwo wavuga ngo uzi ijuru udatunze umwuka we. Mwuka wera niwe utumenyesha ijuru, niwe uzi mu ijuru, niwe uzi ibizima bine, niwe uzi Imana Data n'Umwana n'Umwuka we. Mwahereza Imana icubahiro. Iyo twuzuye umwuka wera, aduha amakuru y'ibiri kubera mu ijuru. Si amakuru y'ibiri kubera mu ijuru n'ibibera inaha. Wazamura haleluya. Aguha amakuru y'umuturanyi, akaguha iy'abakuvuga, abakuroga, akakubwira ngo urarwaye ariko uzakira, uraremerewe ariko uzaruhuka, barakuvuza ariko bazaceceka. Abafite amakuru y'ijuru batere haleluya. Tinya ko Yesu wabanye n'abigishwa be, yabonye nta kindi yabasigira usibye umwuka we. Ezekiyeli Imana imusohora ari mu mwuka, mvuze ndakukarindwi, ngasohotse ngabona amagufa ari mu kibaya, ariko nta mwuka yagiraga. Iyo turi mu mwuka niho turema. Ibintu byose bitagira umwuka birabesha, ibintu byose bitagira umwuka biraharabikana. Iyo ibintu bitari mu mwuka, abakozi b'Imana basubiranamo. Ukeneye ngo umwuka zamura haleluya. Iyo umwuka ataraza ntabwo wakwambara. Umwuka ataraza ureba abandi ishari rikazamuka. Iyo umwuka ataraza
usebye umuntu kandi reba gusebye, ariko iyo yaje arakubwira ngo urwane intambara nziza. Kristo ni imbaraga zawe, Kristo ni imbaraga zawe, Kristo ni imbaraga zawe. Bantu Kristo yabereye imbaraga batere haleluya. Ijambo riratubwiye ngo utaguse nta nyongezo, nibyo wababeshe. Haleluya, haleluya. Shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose ni ingeso. Ireka kwirirwa inyuma y'abahanuzi mu ndebere, kiranuka inyongezo nziza. Kandi inyongezo umuntu ayigwa kubereka kunezerewe, agakubwira ati mukiriye mwiza ndakongesha. Hari n'abakongeza ibineni, hari n'abakongeza ibipfuye, bakavuga bati oya turakongeza ibineni, turakongeza ibyapfuye, turakongeza kubera ko byaduhombanye, turakongeza kuko bigiye kurangiza garanti. Ariko Yesu yaduhaye atwongeza ibizima. Zamura haleluya. Yesu ni umwana ntashire mu budepiri, Yesu ni umwakazi ntashire muri gereza. Bazamura haleluya. Umunsi umwe narageragejwe, Yesu arambwiraga ariko iyo mugerageza simpagarare mu izamu bugeze. Ikigeragezo cyose uhura naco Yesu ahagarara mu izamu, akakurinda gutsindwa ibitego gusa. Abo yahagaze mu izamu batere haleluya. Iyo arivamo waruramo umunyamagambo, iyo arivamo agombaga kuja kurogesha, iyo arivamo agombaga kugura byeri, abo yarigumyemo dutere haleluya. Ukubwira kudakijijwe mubwira ngo magugakiza, wowe urakagira amahoro. Tuvuge ngo amen. Agakiza kava ku Mana, niko ijambo rivuga ngo agakiza kava ku Uwiteka. Ariko Imana iratubwiye ngo dushake ubwami no gukiranuka, ibindi byose ni ingeso. Ni gute bashaka gukiranuka? Bavuge kutize uceceke, bavuge kuri kimara uceceke. Amasengesho usenga azatanga rezilita. Zamura haleluya nimunyumvishe. Haruga ni ngombwa Imana ivuge, niceceka rigikore, wahereza Imana icyubahiro. Si ngombwa ivuge ngo guhara umugabo nicecekaze. Abayuda ngo basenze itatu, bambara ibigunira, bisiga ifu, ngo Morodekayi ku mwenda w'ubushepe. Ntabwo yari umuzamu, mundebe hano, ntabwo yari umuzamu Morodekayi. Murahari abahari duhereza Imana icyubahiro. Morodekayi ntabwo yari umuzamu, aravuga ngo umuzamu Morodekayi Imana mukere ninde wabagiye ngo Morodekayi yari umuzamu. Baravuze ngo bazana umwe mu bakomeye b'ibwami, abadayimoni baza aho dukomereye naho barahaduterera. Bamusanga ku marembo baravuga ngo dukeneye ko turamya natwe tukaguha ubuzima. Arababwira ngo ntabwo naramya Imana ngo ndamye n'umuntu, twabarokore ntabwo turamya abantu. Uratuvuga tugakomeza, uratwanga tugakomeza, uraturoga tugakomeza. Imana yacu ntabwo yemera ko turamya abantu. Zamura haleluya cyane. Morodekayi yambarira ku mwenda w'ubushepe, akashiramo ikigunira, akarenzaho umwenda w'ikijepe. Aravuga ati ntabwo nzica akazi. Abandi bakajya saa sita bari mu masengesho, bati gutangira ati numva mu nda hamaze. Ntabwo ari ngombwa ngo ugaragaze ko wasenze. Biravuga ngo nimusenga nimukabe nk'indyarya. Barasenze abayuda itatu, ariko abandi abene icyo gihugu ntabwo bamenye ko abayuda basenze. Iga gusenga ku rwego umurozi atamenya ko wasenze, iga kuvugana n'Imana umunyamagambo ntamenye ko mwavuganye. Zamura haleluya nimunyumvishe. Amen. Ngo Morodekayi ikintu yakoze, Esiteri amutuma aramubwira dusenge itatu, nanjye n'abasha banje niko turakora. Haleluya. Esiteri aravuga ngo n'imbwa na nido muzihagarike, n'imbwa zigirise n'inkoko. Ngo bariyirisha umunsi wa gatatu Esiteri agera ibwami, mu cyimbo cy'urupfu bamwakiza inkoni, bamutunga inkoni ivuga ngo baho. Baramubaza gushaka iki mwamikazi, kamabwire ntugatekereze ngo bahanure, nusenga uje wakira igisubizo cyawe. Zamura haleluya nimunyumvishe. Usenga wakira ibyawe, usenga wakira akazi, usenga wishime, usenga utinyuka ibyo batinyaga. Muzi gusenga icyo bikora,
si ngombwa ngo bahishurire baje bagutambagiza bibatunguye. Nta nubwo ari ngombwa ngo Imana itambutse amayerekwa yawe hose. Niba yacecetse ahubwo ibatungure, zamura haleluya cyane. Imana yamukoreye byose yaravuze, hari ibyo itavuze kandi niyo yabikoze. Wazamura haleluya ari bubyumvishe. Abana wabyaye niko yavuze, urugo wubatse niko yavuze, amavuta ufite niko yavuze. Hari n'amavuta yaduhaye tutasenze, hari n'ibyo yatubwiye noneho tutaniyirije. Wazamura haleluya. Imana y'abarokore si Imana y'ipfumu, ni Imana nzima. Imana yacu ntabwo baragusa, ahubwo iguha igisubizo cyo mu mutima. Vuga ngo amen. Umupfumu arakubaza ngo wajya waje kuraguriza iki? Ngo ntabwo byara, ngo siga hanisha, ngo siga 50, ariko yakira kugira ngo ndabiguzagaruke gushira. Abo ni itandukanye n'abadayimoni. Iyo ntabwo igusaba mbere Satani kuko ntacyo agira wakenera ngo mwamereza. Yesu umuntu ng'umwana ugusaba amafaranga we arayafite. Umuntu ng'umwana ugusaba inzu we araguhiye kandi ayigusaba, ariko yakira kugira ngo ndakubakiye uzagaruke gushira. Ngo hanyuma ibyaha uzagaruke gushira. Wanerera haleluya. Murahari ni muhari. Ntagere kwa ritambutse ntayishurira. Abayuda babona ngo Hamani yashinze urubambo ngo amanikeho Morodekayi. Mu gitondo birahinduka. Mu gitondo akira igitondo nawe bihindutse. Akira igitondo byaje, akira igitondo